Na comedy tugiye kuzakina, tugatumiramo ba Nzabi na ba Nyambo. Ni welcome, ntimuzacikwe. Sasa rero hano ndi kumwe n'umukobwa wanjye w'umumararungu umeze neza. Ko mbona ukonje cyane, habaye iki? Yakoreye aho ngaho uno munsi. Urukundo byagenze ute? Urukundo nyine narakonjemo gakeya, nawe urabyumva. Yego, urukundo kuri wowe sinzi imbogamizi. Yego, imbogamizi zenshi na zimwe hari izo nagiye numva utubwiraho, ahubwo nkibaza, Kuki kugeza amagingo aya utashyira umutima hasi, ugatuza, ukavuga ati wa wundi wagiye, wa wundi yaragiye, reka ntangire ubundi buzima bushyashya? Biragoye. Yego, imbogamizi zenshi na zimwe hari izo nagiye numva utubwiraho, ahubwo nkibaza, Kuki kugeza amagingo aya utashyira umutima hasi, ugatuza, ukavuga ati wa wundi wagiye, wa wundi yaragiye, reka ntangire ubundi buzima bushyashya? Biragoye. Yo gutangira bundi bushyashya biragoye. Buriya biragoye cyane, bitewe n'uko hari ijambo njya numva bavuga ngo buriya iyo utakaje umuntu, iyo agiye, iyo atari wa wundi ushurashura cyangwa se ukorakora cyangwa ufatafata, bigutwara umwanya cyangwa igihe, ukabanza ukabitekerezaho, ukabona kumwikuramo. Naho mu gihe ufite abarenga batanu, umwe, babiri, batatu, bane, batanu, ni hahandi uhita ufata undi wundi wa kabiri mwe nako nta nubwo icyo gihe ufite umwe nyine, ufite batanu. Urumva ko we nugenda ndahita mfata Iradukunda, mfate na Anje. Yego, wowe uhita ufata na Anje, ubundi ufate na Korodine. Kuko ubwo bushobozi bufite Kuko bwemewe. Ubufite, ariko njye mu gihe wenda mfite Claude wenyine, urumva kumwikuramo biragoye, biragoye. Nzafata umwanya, nzafata igihe, nzabitekerezaho, mfata igihe cyo kumwikuramo, niyo mpamvu. Ariko rero reka nkwereke. Yego, hari ijambo njya numva ati se urukundo ni iki? Na n'ubu sindamenya ngo urukundo ni iki. Ese ikibazo cy'amatsiko ngeze aho ngaho, hari umuririmbyi umwe wavuze ngo nzi yuko nari imfura mu bahungu. Ese niba koko atari imfura nabe na bucura, kuki wumva ko uwo muntu wagiye kuba yagiye hari ikibazo byagutera? Tipo, ndumva uri kubwira. Nansubize ikibazo. Nakubwira impamvu ngira ikibazo nkanagira n'ihungabana, ni uko nta wundi muntu mba mfite kandi nizeye. Itegeko ritorwe. Itegeko ritorwa, kuko niyo mahoro yabaho mu baturage b'u Rwanda, mu gihugu cyacu. Gusa ndongera kuvugira n'uriya mama wabuze uko atanga ikirego, wakegera inzego z'ubutegetsi, ukandikira RDB cyangwa se MINALOC, bikaba byagufasha, byakubwira inzira wacamo. Ariko se Delphi, we gusa ndumva ikibazo cyawe ntabwo cyumvikana. Itegeko nishaka rirekwe, ni ukuri. Oya, itegeko ntiritorwa. Kugeza umunota n'izi saha, icyumweru kirinze kirangira abantu bose batubwira ngo itegeko ntiritorwe. Ntiritorwa itegeko. Sibyo? Ariko kugeza uyu munota ni bangahe baguhamagaye ku rubuga rwawe Adelphina Official? Ni bangahe baguhamagaye bakuruye ya nimero yawe iri ku rubuga? Abantu bazi kubireba neza, buriya hariho nimero, bakakubwira. Cyangwa bakwandikiye muri comment bakubwira ngo niritorwe. Ntiritorwe. Barahari. Bangahe? Barahari. Bangahe? Barenga batanu, hari n'abamamagaye. Barenga batanu? Yego. Muri iki gihugu turi abantu bangahe? 3.5 miliyoni. Nese tugishyizeho ryari? Hashije iminsi 2. Yego. Yego. Tegereza rero, tegereza. Yego, ndabyumva ushaka ko ritorwa. Reka nima abantu bari kudukurikirana nibagera muri senkani, uzamenye ko Senkani bararenze. Ibintu Senkani bararenga. Senkani bararenze. Kuko ndumva kuri Gilbert TV mfiteho Njye mfite 100 comment na zirarenga. Ariko njye ntabwo ariko mbyumva, na n'isana cyatsimbarayeho akiziritse ku mugozi kanyurwa ari uko kawucitse, n'ubundi nicaka nzapfe, itegeko nirirekwe. Sawa, nanjye ndumva. Njye ntabwo mbyemera, njye ngo ntabwo mbyemera, ntabwo Dodo, mbyemera. itegeko Njye ngo turireke. ntabwo mbyemera. Ya ni dodosi ukuntu bimeze, itegeko ryasuzumwe. Kandi Dodo, reka nkubwire, ibyo ntiri kwanga. Oya. Serious, reka nkwereke. Reka nkwereke. Ejo ntibikubaho, ejo ntibikubaho. Nyine nuko nzi ko iryo tegeko Nyine, ritewe. ejo ntibikubaho, umva se, ejo ntibikubaho. Kuri uriya mukobwa nzi, uriya mukorana, yego, Yego. akaguhemukira, uzirirwa uvuga ngo nanze ko batora itegeko. Yego, nzabyakira. None se wowe kuki utumva ko byamubaho kuri wowe? Kuki wumva ko we byamubaho? Ni uko ari kwanga nyine ku itegeko Kuki baritora. wowe wumva ko bitakubaho? Njye ndashaka ko baritora. Oya. Nkazabona.